nkuko mubibona rero igikorwa cy'umuganiro kirakomeje turi mu rugo rwa ambasaderi Professeur Shyaka aho atuye n'umuryango we ariko iyi nzu iyo ya ambasaderi ntabwo ndibuze kubabwira ibyayo ndamureka bibwirire kuko ni urugo yifuje ko rugendwa n'abanyarwanda aho ambasaderi atuye ubundi twe tuba tuzi ko ari mu Rwanda ese nibyo koko nibyo cyane uru rugo ni urugo rw'u Rwanda murabizi ambasade y'u Rwanda muri Polonye ntabwo imaze igihe kinini ifunguwe kandi ubwo turamara umwaka ubwo mu byo tuganura ibi nawo ni umusaruro wa politiki nziza y'igihugu yo kwagura amarembo twifuje rero kumuganura uduhuza n'abanyarwanda ndetse n'abaturanyi bacu muri iki gihugu ubera mu rugo rwa ambasade cyangwa mu rugo rwa ambasaderi mu rugo rw'u Rwanda kubera ko umuganura ni umwimerere w'u Rwanda ni nk'agahuza miryango urugo rw'u Rwanda mu mahanga rero narwo rwari rugahuza miryango uru rugo ni urw'abanyarwanda ni urw'igihugu nifuje rero ko abanyarwanda n'abanyarwandakazi baba muri iki gihugu barwisangamo bakarugenda bakarumenya bakamenya ko ari urwabo kandi bakarugiramo ikazi mwabibonye ko bitabiriye ari benshi turikumwe n'abana batabagirenze 200 ngira ngo abakobwa n'abasore ariko igikomeye ni uko uyu mwimerere w'u Rwanda uranga ubusabane mu banyarwanda tuvuga ko ari isoko y'ubumwe akaba n'ishingiro ryo kwigira ni ngombwa ko abanyarwanda bumva ko amarembo akinguye kandi bakahagana nta mususu ariko ni na byiza ko natwe tuhahurira n'abanyarwanda nubwo duhagarara igihugu mu mahanga ariko dufitemo n'abanyarwanda ni byiza ko tuhahurira n'abanyarwanda u Rwanda inzu tuvuga ko ari y'u Rwanda nabo bakayumva ko ari iyabo bakayiyumvamo hanyuma n'ibiranga igihugu indangagaciro zacyo umuco wacu cyane cyane indangagaciro y'ubumwe indangagaciro yo gusangira indangagaciro yo gukomeza imihigo nabyo naha bakabihasogongerera tukabihaganirira cyaba ari ukubyina tukabyinira twaba twabonye umusaruro tubonye twawusangira ubu biri amahire dufite umusaruro wa tuntu tumwe na tumwe twagiye tuvana i Kigali kandi ubona bimeze neza aka ni akagwa kacu akagwa k'i Rwanda aka ni akagwa k'i Rwanda ni byiza rero ko ninaha tugasangira nkaba rero rwose nk'uko wari ubivuze se kuko nibyo cyane uru ni urugo rw'u Rwanda ni urugo rw'abanyarwanda ni gahuza miryango ni ishusho ikiduhuza ariko ni n'ikaze ku banyarwanda bose nagira ngo muri make mutubwire ku ijambo mwagejeje ku banyarwanda amagambo wavunaguye amagambo avunaguye uyu munsi nashatse ko tuwumva nk'umunsi w'umusaruro ariko tukumva umuganura mu bice byayo uko ari bitatu gusangira no gusabana ubwo niyo mpamvu twazanye n'abaturanyi duturanye aha icya kabiri ni ukureba ibyo twejeje n'ibyo dusaruye no kubyishimira ariko icya gatatu ni ugufata intego no kugira ibyo twiyemeza mbese ni imihigo umuganura n'imihigo bifitanye isano muri ibyo rero nifuje ko abanyarwanda baba hano tugerageza kuganira ku byo bo bejeje ari abiga bageze he ari abari muri za doktora bangana iki bageze he ari abacuruza tugeze he gucuruzwa ari abakora baraha duhagaze dute kugira ngo nubwo umuganura ari umuco ari n'indangagaciro z'umuco ariko byo kuba ibyo gusa hazeho n'akandi ko kongeraho ariko se twebwe turabizi abanyarwanda bejeje amasaka n'uburo n'imyumbati inka zirakamwa ariko se nk'aba baraha badafite inka mu buryo bufatika bafite iki abakora barakora bagomba gukora neza abiga bariga se biga neza abatera intambwe mu mashuri se bageze he niyo mpamvu ibyo twabagaragarije abana b'abanyarwanda
bari mu mashuri akomeye yinaha kandi bageze mu kiciro cya gatatu twumva ko ari ikintu cyiza giterane ishyaka n'abato ikindi ni ukwerekana barimo bacuruza bazamura n'ibicuruzwa biva mu Rwanda nk'ikawa ubishyi igihugu cya Polonye mu minsi muri uyu mwaka ndumva inzego z'u Rwanda zaragaragaje ko turi mu bihugu bitatu bya mbere ku isi biguri kawa nyinshi y'u Rwanda kandi bishingiye kuri abo bantu bari hano abanyarwanda n'abafatanyabikorwa babo b'abanyepolonye bari muri ubu bucuruzi bw'ikawa ariko hari n'ibindi hari abashoramari hari abakora ibintu bitandukanye twifuza rero ko umuganura tuzajya tuwusanisha n'umusaruro wa nyawo kuri buri wese no ku batuye inaha ngaha atari ukuvuga gusa ngo mu Rwanda twejeje amasaka n'ibishyimbo n'ibigori ariko turebe se niba naraje kwiga mbese mvanye mu iki umwaka nsigiye iki niba naraje gukora nkora nte niba ncuruza nungutse angahe kugira ngo tuwusanishe n'ubuzima busanzwe ariko cyane tuwusanishe n'ibiteza abantu imbere nyakubahwa ambasaderi Ishyaka nagira ngo mbashimire kubwi gahunda yo kuganura hano mu rugo rwanyu hano mu Rwanda hano aho umunyarwanda za akidagadura mu rugo rugari binerekana u Rwanda rw'uyu munsi rwagutse kuko aha hose ni u Rwanda hakaba hari n'urwagwa hano murimo mu musogongeza abo mwaganuje ni ibintu byiza cyane mu muco nyarwanda bashimire rero gutumira itangazamakuru kugira ngo tugeze ku banyarwanda ari abari hano mu Polonye ari abari mu hirya no hino no mu Rwanda bamenye yuko kuganura bikomeje muri ubu burayi byakozwe muri Polonye muri ambasade nshya y'u Rwanda nagira ngo rero soze mvuga ngo Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde.